نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. وبعد، موشي مارا سبحانه وتعالى لم يكن في رزاء محمد صلى الله عليه وسلم ما هروني من جشا دكم جي نيسو مرجع شو أو تركوا لي برحمي وهم باري نوسوا نرو bwa ayatu kursiyu aho tugeze mu gice cya kabiri, akaba ari igice kijyanye no gusobanura ayatu kursiyu ijambo kurindi, aho tugeze mu isomo ryacu rya gatandatu. Uyu munsi kwa turi bereye hamwe Allahu la ilaha illahu asasu da'wati jami'il anbiya alayhi musalam, aho iri jambo cyangwa se aho iyi niro igaragara muri surati al-Baqara sura ya kabiri umurongo wa 255. Allahu la ilaha illahu Allah subhanahu wa ta'ala, na indi mana ikwiye gusengwa usibye Allah سبحانه وتعالى أساس دعوة جميع الأنبياء عليهم السلام. نيو مسين جتانغو سي نيو برنسيب جتانغو سي نيو فونداسيو يبهانو زيوسي باجي بيجيشا أبانو يوكو الله لا إله إلا هو إيمان سبحانه وتعالى نيو الله كان دينها عندما نكو يوكو سيهم وسبج الله سبحانه وتعالى نكو أنكو ما سمونا جتانغو سي مسون جاتو يرون جيرينجي لتقريب هم يوكو الله لا إله إلا هو مغسوا نواتكو سي يوكو ينهرورو إجيزوه نما غامبو أبيري cyangwa se igizwe n'ibice bibiri, aho igice kimwe kiza gihakana ikindi gice kikaza gihamya cyangwa se gishimangira yuko nta wundi muntu ukwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Nuko ngo umusomo ryacu ry'uno munsi noneho turi burebere hamwe aho iri jambo cyangwa se iyi nteruro yaje ikoreshwa n'abahanuzi bose. Nuko ngo abahanuzi bose b'Imana subhanahu wa ta'ala ni n'umwanzi wose z'Imana subhanahu wa ta'ala, bose baje bafite mission imwe cyangwa se baje bafite ubutumwa bumwe, aho bari baje bose baje kubyiriza abantu Allahu la ilaha illa kuwa wajira ngo Allah subhanahu wa ta'ala ni imana yonyine rukumbi kandi nta wundi muntu ukwiye gusengwa cyangwa se guhabwa amasengesho cyangwa se gusabwa mu gihe cy'ibibazo cyangwa se mu gihe cy'ibyishimo usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha alladhi budi'a bihi ayat al-kursi huwa aslu da'wati jami'il anbiya'i wal mursalin. Nuko ngo iyi aya cyangwa se iri jambo Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ni ryo jambo ryaje ritangira cyangwa se iryo jambo ribanziriza iyi aya turi kurebera hamwe, akaba ari aya igaragara muri surati al-Baqara aho yitwa ayatu kursi. Nkwa ngo iri jambo Allahu la ilaha illa hu nta yindi mana ikwiye gusenga usibye Allah subhanahu wa ta'ala niyo neruro cyangwa se niryo jambo ryibanze Imana subhanahu wa ta'ala yatangije muri uyu murongo ugaragara muri ayatu kursi, aho Imana subhanahu wa ta'ala ihamya kandi ikavuga ngo nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Imana subhanahu wa ta'ala, kandi Allah subhanahu wa ta'ala abahanuzi bose yaba Muhammadi cyangwa Musa cyangwa Isa cyangwa Shuaibu cyangwa Salih cyangwa Yakubu, aba bose baje kwigisha Allahu la ilaha illa hu nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Ma ba'atha Allahu ta'ala min nabiyyin illa uhi ilayhi annahu la ilaha illa hu fala yu'badu illa hu jalla jalaluhu. Imana subhanahu wa ta'ala ntabwo yigeze yohereza umuhanuzi usibye yuko yamwigishaga cyangwa se yamwihishuriraga ubutumwa ikamugira ngo Allahu la ilaha ilaha illahu nta yindi mana usibye Allah subhanahu wa ta'ala, aho Imana subhanahu wa ta'ala yavuze muri Qur'ani wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Nuko ngo Imana subhanahu wa ta'ala ibyira intumwa ya Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, niyo twavuze ngo abahanuzi bose cyangwa se intumwa zose zaje zifite misiyo imwe cyangwa se zaje zose zifite ubutumwa bumwe, aho Imana subhanahu wa ta'ala ibyira intumwa ya Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam imubwira ngo wama arsalnaka ngo mbyukuri ntabwo twigeze tukohereza min wama arsalna min qablika ngo mbyukuri ntabwo twigeze tukohereza abahanuzi cyangwa se namuhanuzi cyangwa se nta numwe nimwe twigeze tukohereza min qablika mbere yawe mir rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Usibye ko twaramubwira ngo agende yigisha abantu cyangwa se ahamagara abantu yuko Imana subhanahu wa ta'ala ari Imana imwe kandi nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ngo ahanga Imana avuga ati ngo annahu la ilaha illa nkwa ngo nta yindi mana, no muri ino harimo ibyo twita no guhamya no guhakana cyangwa se no kuvuga ngo nukwemeza yuko Allah subhanahu wa ta'ala niwe wenyine ukwiye kuba yaharirwa amasengesho, Allah subhanahu wa ta'ala niwe wenyine ukwiye kuba yasabwa, Allah subhanahu wa ta'ala niwe wenyine ukwiriye kuba yahabwa ibada, kandi nta kindi kintu gikwiye guhabwa sifa cyangwa se gikwiye guhabwa icyubahiro cy'Imana subhanahu wa ta'ala usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Namutwavuze ngo muri aya cyangwa se muri sura igaragara mo ayatu kursiyu Imana subhanahu wa ta'ala yitanyije n'umurongo ugira ngo Allahu la ilaha illahu na yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala, kandi uyu murongo cyangwa se iyi nteruro niyo niruro abahanuzi bose cyangwa se
aba intumwa zose z'Imana subhanahu wa ta'ala zaje zije kwigisha abantu zibavana mu buyobozi babwira ngo Allahu la ilaha illahu nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala wa hadhihi aqidatun lam takhtalifu fiha an-nubuwati wa innama ikhtalafat fi al-ahkam nukuvuga ngo iyi aqida cyangwa se iyi nero tumaze kuvuga abantu zose baje bayifite cyangwa se abahanuzi bose bamajije intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baje baje kubigisha kuvuga ngo Allahu la ilaha illahu cyangwa se nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala bose baje kwigisha uyu musingi cyangwa se iyi principe cyangwa se iyi fondation kugira ngo abantu bamenye Imana subhanahu wa ta'ala bamenye Imana y'ukuri bamenye ubusilamu cyangwa se bigishwe ubusilamu niyo mpamvu tuvuga mu busilamu yuko abahanuzi bose barabasilamu kora ko bose baje bafite misiyo imwe cyangwa se baje bafite ijambo rimwe ariryo Allahu la ilaha illahu nta yindi Imana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala ahubwo wa innama ikhtalafa fil ahkam ahubwo bazaga batandukanye ku bijyanye n'amategeko bijyanye nibihe cyangwa se bijyanye n'abantu nuko ngo amategeko twebwe dufite uyu munsi qawm cyangwa se ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam amategeko dufite atandukanye n'amategeko ku gihe cya Musa cyangwa se ku gihe cya Yesu bari bafite ariko bose bari bafite ijambo rimwe ariryo Allahu la ilaha illahu nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allahu subhanahu wa ta'ala imana subhanahu wa ta'ala muri Qur'an ibyinu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam abyi ngo wala qad ba'athna fi kulli ummati rasul an i'budu Allah wajtanibu at-taghut ngo mbyukuri buri umma cyangwa se buri muryango wose ngo twohereje intumwa cyangwa se twohereje umuhanuzi kugira ngo abahamagarire inzira imwe ariyo Allahu la ilaha illahu nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala kandi ngo ani'budu Allah kandi basenge Imana subhanahu wa ta'ala bubamire Imana subhanahu wa ta'ala wajitanibu at-taghut kandi birinde kuba bajya mu buyobe cyangwa se basenga ibigirwamana cyangwa se shaytani qala al-imam al-qurtubi fi tafsiri imam al-qurtubi umusobanuzi wa Qur'an avuga muri tafsiri ye ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله أي بأن أي بأن يعبدوا بأن يعبدوا الله عز وجل ووحدوا نقوم جو كوري نقو أسوان ومري آي تيانغو سي أسوان ورا ويمرو نقو تيانغو سي أسوان ورا إي آي مانا سبحانه وتعالى يفوغ نقو ولقد بعثنا نقوم جو كوري نقو تقوهيري جي كوري بوري مري جانغو تيانغو سي كوري بوري أمة umuhanuzi cyangwa se intumwa kugira ngo bagaragire Imana subhanahu wa ta'ala cyangwa se kugira ngo bahamye yuko nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala asobanuye yavuze ngo ngombye ukuri nuko abantu bagomba ayibi ayabudu Allah wa wahidu nuko bagomba gusenga Imana subhanahu wa ta'ala wa wahidu kandi bagamya yuko nta yindi mana cyangwa se Allah subhanahu wa ta'ala niwe wenyine rukumbi ukwiriye kuba yahabwa amasengesho mu by'ukuri wajitanibu at-taghuti ayi utruku كل معبود دون الله كالشيطان والكاهن والصنم وكل ما دعا الى الضلال ngomjukuri kandi wajitani butaghut cyangwa se ngo birinde taghuti bishatse kuvuga ngo nuko abantu bagomba kumenya yuko bagomba kureka ibintu byose bishaka kuba byahabwa amasengesho bitari imana subhanahu wa ta'ala kashaytan kuba umuntu yaha amasengesho shaytan walkahin cyangwa se umuntu yajya ku mupfumu wa sanami cyangwa se umuntu yakubamira cyangwa se yasenga ikigirwamana wa kullu ma da'a ila ad-dalal cyangwa se buri muntu wese ushaka kuba yahamagara abantu mu buyobe nuko ngo ibindi bintu byo bishatse kuvuka cyangwa se niyo misiyo cyangwa se niyo jambo rimwe rukumbi abahanuzi bose baje kwigisha aho baje kubigisha yuko bagomba kwirinda ikintu cyose gishobora gutuma bajya mu buyobe cyangwa se ikintu cyose gishobora gutuma bajya hamasengesho kandi kitari Imana subhanahu wa ta'ala nama tubavuze ngo muri isomo ryacu ry'uno munsi Allahu la ilaha illa iri jambo cyangwa se iyi phrase cyangwa se iyi interuro igizwe n'amagambo abiri ariyo guhamya cyangwa se kwemeza n'irindi rihakana ni kwa ngo nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala abahanuzi bose cyangwa se intumwa zose niryo jambo cyangwa se niyo message cyangwa se niyo message baje bafite cyangwa se baje kubwiriza abantu babo kandi muri abo bahanuzi cyangwa se muri abo bahanuzi Imana subhanahu wa ta'ala nkuko nagiye bigaragaza muri Qur'an hari abahanuzi benshi bose Imana ngo baje cyangwa se baje kwigisha Allahu la ilaha illa huwa muri abo ngabo umuntu wa mbere ni Nuhu aho Nuhu cyangwa se Nuhu yajeje kwigisha abantu be ababwira yuko nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala aho Imana subhanahu wa ta'ala ivuga mu Qur'ani walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ubudu Allah ma lakum min ilahin ghayru inni akhafu alaykum adhab yawmin adhim aho Imana subhanahu wa ta'ala ivuga mu Qur'ani walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi ngo mbyukuri ngo twohereje Nuhu ku bantu be cyangwa se kuri qaum cyangwa se ku muryango
we faqala ya qaumi ibudullaha hanyuma nuhu cyangwa se nuhu abyira abantu be abye ati ya qaumi yimwe bantu banje ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru ngo byukuri ngo musenge Allah subhanahu wa ta'ala nibyo byajambo turi kuvuga ngo ya Allahu la ilaha na hano kuri ayi mana bavuga ati ilahan ilahin ghayru ngo byukuri ngo nuhu cyangwa se nuhu yabyiye abantu bemeye ati ngo mbyukuri ngo nimusenge imana imwe rukumbi kandi umenye yuko nta yindi mana usibye Allah subhanahu wa ta'ala inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim ngo mbyukuri ngo ngenda atinya kuba mu gihe cyose muzamuribu uyobe cyangwa se mu gihe cyose muzaha amasengesho ikindi kintu kitari imana subhanahu wa ta'ala ndatinya yuko ibihano by'imana subhanahu wa ta'ala kumusimiruka byazabageraho ntabwo ari nuhu gusa wenyine wabyiye abantu be na hudi cyangwa se hudi nawe yigeze kubyira abantu byo nkuntu bigaragara aya wabyango wa ila adin akhahum hudan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun aho hudi yabyiraga abantu be wa ila adin akhahum hudi mujukuri ngo no kubantu ba adi adi yari qaumu cyangwa se bari abantu babaga hagati ya Omani na Saudi Arabia aho aba bantu bari babanyikanyaga imana subhanahu wa ta'ala hanyuma imana subhanahu wa ta'ala iboherezamo umuhanuzi umuhanuzi ariwe bitaga hudi hudi arababyira ngo mujukuri qala ya qaumi ibudullaha byati yemwe bantu banje cyangwa se yewe qaumi yanje cyangwa se yemwe bantu musenge imana subhanahu wa ta'ala ma lakum min ilahin ghayru ngo mbyukuri nta yindi mana usibye Allah subhanahu wa ta'ala nema tukubwira ngo muri ayatu kursi imana ivuga ngo Allahu la ilaha nta yindi mana usibye Allah subhanahu wa ta'ala kwa ngo muri umurongo nanone hudi nawe cyangwa se hudi yajeje kubyiriza abantu be byati ma aramje ngo arabugira ngo ma lakum min ilahin ghayru ngo nta yindi mana usibye Allah subhanahu wa ta'ala afala tattaqun ese ntabwo mutekereza ese ntabwo mutekereza ku mana subhanahu wa ta'ala imana yo yaremye ikirere imana yo yaremye isi imana yo yabaremye ese niki mutekereza iyo muha amasengesho ikindi kintu kitari imana subhanahu wa ta'ala n'amwe twavuze ngo uyu murongo witwa ngo Allahu la ilaha illahu nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala n'umurongo abantu zibose baje bitwaje cyangwa se n'umurongo ariyo ari misiyo cyangwa se ariyo principe y'abahanuzi bose b'imana subhanahu wa ta'ala aho baje kwigisha iri jambo rigira ngo Allahu cyangwa se Allah subhanahu wa ta'ala nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo ari hudi wenyine gusa ntabwo ari nuhu wenyine ntabwo ari n'umwe imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wenyine waje kubyiriza abantu kuba basinge imana umwe rukumbi ahubwo na Salih nawe yigeze kubyiriza abantu abye ati wa ila thamuda akhahum salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru na Salih abyira abantu be bitwaga wa thamude ni bumwe mu bwoko bw'abaga Saudi Arabia mu gice kegere hafi i Madina nabo bari mu bantu basengaga ibigirwamana bari bafite imbaraga n'abantu bari biyemeraga ariko bakabanyikanye imana subhanahu wa ta'ala ariko imana subhanahu wa ta'ala yabohererejemo umuhanuzi ari we witwaga Salih awsali yagiye kwa byate ngo mbyukuri mumenye yuko nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo ari abangaba gusa na Ibrahim nawe yari sogokuru w'abahanuzi bose imana subhanahu wa ta'ala yamwohereje ku bantu be ariko Ibrahim nawe yajeje kubigishira ijambo Allahu la ilaha illahu nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala aho imana ivuga muri Qur'an muri surati al-Baqara wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimuna aho imana subhanahu wa ta'ala ivuga ngo wasa biha Ibrahim banihi aho Ibrahim yagiriye inama abantu be abana be abya wa Yaqub ababyira yuko batagomba gusenga ikindi kintu kitari imana subhanahu wa ta'ala wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din aho Yaqub nawe abya abantu be cyangwa se abya abana be byashyirwa mu byukuri imana subhanahu wa ta'ala yabahitiyemo idini rimwe ry'ubusilamu fala tamutunna illa wa antum muslimun ngo mu byukuri ntimuzapfe usibye yuko muzatabaruke muri abasilamu cyangwa se muri abemera imana subhanahu wa ta'ala am kuntum shuhada idh hadha Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدة ونحن له مسلمون مبيوكوري مانا سبحانه وتعالى إبازة رب جاتستنغو مغاري مهاري إجي ياقوب يجرغو غاهو نوروبو أهو يبجرغ أبانو بي تيانغو سبجرغ أبانو بي أم جاتستنين نين داموكا مفوي تيانغو سين داموكا إنجي يأسي مزا سنغاندي برام جاتنغو مبيوكوري تزا سنغا إيمانا يا سوغوكور واوي تيانغو سي إيمانا سوغوكور سوغوكور تيانغو سي
Asogokuru zaba hanu zawe Ibrahim, tuzasenga imana Ismail, tuzasenga imana Ishaqa, kandi ngo byukuri ngo natwe tuzemeza neza yuko dutabarutse turabemera cyangwa se turi muri babandi bahamya yuko nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ukuvuga ngo muri aya cyangwa se muri atukurusiho turi kurebamo ijambo Allahu la ilaha illahu, ni uko twabonye yuko abahanuzi bose cyangwa se intumwa z'imana subhanahu wa ta'ala n'abahanuzi bose baje kwigisha iri jambo Allahu la ilaha illahu, nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Twabonyemo Ibrahim, twabonyemo Salih, twabonyemo Ismail, twabonyemo Ishaqa, twabonyemo Yaqub, twabonyemo Muhammad, twabonyemo Shu'aib, twabonyemo Nuh cyangwa se Noah, twabonyemo Hud. Aba bose aba n'abahanuzi baje kwigisha ijambo Allahu la ilaha illahu, nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Ni byiza yuko babandi babangikanye imana subhanahu wa ta'ala yuko basubira cyangwa se bakwicuza bakagarukira imana subhanahu wa ta'ala bakamenya yuko nta yindi mana ikwiye gusengwa usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Akaba iryo somo ryacu ry'uno munsi aho twareberaga hamwe ijambo Allahu la ilaha illahu, niwo musingi wonyine rukumbi abahanuzi bose baje kubwiriza abantu cyangwa se babaganisha mu nzira y'ukuri ariyo inzira y'ubusilamu. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.